tuje mwe mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha n'umwanya tubagezaho amakuru akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Rubavu mu karere ka Rubavu akomeje kubangamirwa na ruswa ngo ikomeje kugaragara mu nzego z'ibanze naho mu karere ka Karongi umugabo w'imyaka 47 mu murenge wa Mutunu yitabye Imana aguye mu bitaro bya Kigali CHUK nyuma yo gushyamirana n'umuhungu we akamukomeretsa bikomeye turaza kunyarukira hanze y'u Rwanda ikigo gishinzwe protokole muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo cyavuze ko ambasaderi w'Ubutaliyani muri icyo gihugu Ruka Atanasio wahiciwe ngo agace yiciwemo batari bamenyeshejwe ko ashobora kugira mu rugendo naho Donald Trump yuwahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yaneguye cyane uwamusimbuye ndetse hanakomoza ku kwiyamamaza mu mwaka w'2024 ikaze mu makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola ndi kumwe na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma atubahaye ikaze abatuye mu kagari ka Kigese aho ni mu karere ka Kamonyi baratabaza ngo nyuma yuko haje uruganda rusya amabuye rukangiza imyaka yabo ndetse agashingwa amapoto mu masambu yabo aho ngo batabimenyeshejwe ndetse naho babimenye ntibahabwe inyishyu ibi iki kibazo ngo kikaba kimaze imyaka igera kuri ibiri ndetse ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi mu mwaka ushize w'2020 bwari bwatangarije BTN TV ko bagiye gukemura iki kibazo none amaso yaheze mu kirere Dairo Valence Papi yavuganye n'abaturage batuye muri aka gace bateretse ipoto hari kibanza cyanjye umwana agomba kubakamo inzu nawe akaba yatungiye mu muryango Imana yamuha yungutse aho hantu nta kintu makorera umwana arandaza ijuru ati papa nyereka ahantu ngomba kubaka inzu habeze umwana wanjye kureba cya kibanza acyo ne naguteganyirije ugomba kubaka ugashakira umugeni ukayibamo n'umuryango wawe Imana iguhaye none ukaba rero hatetsemo transfo y'Uruganda mfite uburenganzira bwo kwimura iriya potitetse mu cya kibanza cyawe nari naguhaye abasaba nk'ubuvugizi mwakurikirana ibyo bintu mukandenganura hagati y'uwo mwana wo kugira ngo azahende kunkura naho nari murakoze iki kibazo kimaze igihe kingana iki ubuyobozi bwabikoze hiki iki kibazo kigomba kuba kimaze nk'imyaka 5-6 ariko nta kintu na kimwe bigize badufasha muri icyo kibazo cyacu ikibazo cy'uru ruganda kimaze iminsi imyaka myinshi cyane kuva bashinga n'amapoto yaratwangirije cyane amaze kutwangiriza urabona ikintu rusu z'abaturage nanjye nari mpafite imyumbati bajyamo barakandagira baravunagura bararangiza kwababwira bati ntambwe ihiga ingwe imbwa ntago yavugana n'ingwe ntago byashoboka kuko natwe twararebye tubona hari turi imbwa tubona nta gaciro dufite agaciro gafite bano ba nyiri uruganda ubu twe twaheze mu gihirahiro icyo dusaba perezida wa repubulika ni uko yaturenganura bakaba badusubiza umutungo wacu bagiye bangiza ubwo njyewe nari mfite abaturage baranyatiye ntasambu ngira ariko imyumbati yanjye barayivunaguye baduha uburenganzira bwo kuvuga ngo tugure udutabo dufunguze kote birarangira ubwo twaheze mu gihirahiro barashonje tumerewe nabi ubu urabona tumeze neza tutabayeho nabi ko tubereye aho ko tumeze nabi ko nta n'uwo bahakaze ntawe bahakaze ubu urabona nkora mwari uruganda ubwo tuhaheruka inaha bari batubwiye ko mu kwa 11 ikibazo ngo kizaba cyavugutiwe umuti ubuyobozi bw'akarere ntabwo bwigeze bubasura ntabwo bwigeze buza na nisana nta n'umuyobozi wigeze ahagera ushobora kuba uruganda rwaratuguze n'ubuyobozi kuko ubuyobozi mwese ubuyobozi ntibuze ikibazo kiri ahangaha uruganda rwatuguze n'ubuyobozi twe turasaba inzego zo hejuru ko zaturenganura naho ubundi twaragurishijwe n'uruganda ikibazo twebwe dufite nk'abaturage turenganwa na rwiyemezamirimo yaraje ashyira amapoto mu mirima yacu tugiye dusanga bamanitse amapoto barimo barakoreramo
tugerageje kubaza uburyo bagiye mu mirima yacu bakayishinga amapoto batubwira ko tuzarihwa ibizaba byarangije icyo gihe ibyo ngibyo bivaho mu myaka 5 ishize cyangwa 6 batwemereye ko hari ingurane bazaduha ahubwo tugira ikibazo yuko nayo izo ngurane zabuze ariko noneho na n'uyu mwanya ibyo tuhakoreye byose bikaza bikangiza buri mwaka baraza ibiti amashyamba twe tuhafite ibikorwa bigize bakaza bakabyangiza muri make twaheze mu gihirahiro arije dutekereza niba tutari abanyarwanda kandi uyu mushoramari ni umunyarwanda natwe turi abanyarwanda turi ingenga perezida wa Repubulika kugira ngo nibuze ari udukemura kino kibazo kuko ubundi biragaragara ko ntago tuzi ikintu tuzira niba tutaba mu Rwanda kuba umuntu yaza aje gucuruza ibikorwa bye birimo biracuruza biri kwinjiza ariko twibyo dukoze bikangizwa ku nyungu z'umuntu ku giti cye bose mudukorera ubuvugizi turebe ko natwe twabona uburenganzira ku mitungo yacu arakoze mugenzi wacu ndahiro Valence Papi amakuru twayateguriye munyemere tuyakomereze mu ntara y'amajyepfo umukecuru witwa Mukamusoni Ansira uyutuye mu murenge wa Cyanika mu karere ka Nyamagabe yishwe akaswe ijosi n'abagizi banabi bataramenyekana uwo mukecuru w'imyaka 63 y'amavuko yishwe mu rukerera rwo kuwa 27 Gashyantare 2021 ubwo yari yazindutse yerekeza havuka mu murenge wa Kamegeri Nyamanga nshingwabikorwa mu murenge wa Cyanika ndagije Imana Jemve yemeje haya makuru aho yagize ati umukobwa we babanaga niwe waduhaye amakuru ko yari yazindutse saa 10 za mu gitondo agiye waba havuka ngo yiciwe mu mudugudu wa Rusenyi aha karere ka Nyamagabe gahurira na Kahuye bivuze ko yari amaze gukora nk'urugendo rw'isaha imwe kugeza ubu niho haramenyekana bamwishe ariko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangiye iperereza kugira ngo babashe kuba batahurwa Gitifu yakomeje agira ati na makuru yatangwaga n'abaturage ahamya ko nta kibazo yari afite na kimwe yarabanye n'abaturage neza ati kandi nabo bagiye bagirana imanza mu muryango yari yarabaretse yarimutse yaragiye kwiturira ahi yiguriye ku giti cye gusa ngo hari gukorwa iperereza no ku mukobwa we ngo kuko bakundaga kugirana amakimbirane kuri ubu murambo wa Mukasoni wajyanywe mu bitaro bya Kakiru ugukorerwa isuzuma mu yandi makuru twabateguriye bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Rubavu mu karere ka Rubavu aho ni mu ntara y'Iburengerazuba bakomeje kuvuga ko babangamiwe na ruswa ikomeje kugaragara mu nzego z'ibanze bagasaba ko hashyirwaho abayobozi mu by'ukuri nabo bitoreye Reminga Wenziza arakomeza bura byaratuyobeye twadufite umuyobozi Useni yatuyoboraga neza uko bisanzwe akaba yanamva ashaka ngura gafuka umwana bw'igikoma akameza gibirayi ariko twagiye kubona tubone bamukuyeho ndambamvu nyine twebwe nukubera bari gushyiraho abayobozi none wabasizeho none ejo bakamukuraho utanze ruswa akariwe bagira umuyobozi utayitanze ndi bamushinda umuyobozi bakamukuraho ndambamvu n'abaturage bakimukunze akenshi ruswa yo iriho rwose ntago natinde kubivuga nanjye aho nduye ruswa ibihari iwacina no mu bisiza ya ruguru ariko ruswa irahari kabisa ruswa irahari mu buyobozi bw'ibanze nuko ni urwego rugufi ushobora kugera kwa mudugudu narakoze icyaha uratanga bitanu njye ndago mfite byanjye bigaritswe byumvikane kuko ndamafaranga mfite ugasanga rero nanone ahubwo umwanya mudushishoza ng'abayobozi mukayamushiraho abayobozi twe twitoreye abaturage tubanje rero gushishoza nako nanone hari ikintu kituzengeranyije dupfuye rubi ndetse mwakagombye kudusabira mu rwego rw'igihugu ndetse n'umuvunyi akabimenya cyangwa se na nyakubahwa perezida wa repubulika hano uvuga amakuru gakagaragara ejo mu gitondo bakaguhiga ariko noneho wakagombye kuvuga ishukuri ukaba indwari ukazapfa abandi bazasigara bakazarengana abo baguhiga ni bande nyakubahwa umuyobozi abantu bari kuduhiga hano urabona ko hano haro hano musangano meya igaherukiye hano ayo makuru nuko ubuyobozi buri kujyaho butanze amafaranga bwarangiza bakabahereza bakabahereza iminsi 10 15 bakavaho ubu tumaze ukwezi
havuye abayobozi barenga batatu hari ba mudugudu na ba mutekano ariko bose bakajya babakura kubera ko uko bagiye batanga amafaranga nuko ko harimo ruswa iri kugaragara mu nzego zibanze mu murenge wa Rubavu na meya na namutabaje birakabije icyo dusaba twasabaga mu rwego rw'igihugu rutuzanire umuntu dutore umuyobozi abaturage biyumvamo natwe tuzagandukira baraza bakarya ruswa kubera ko bari kwishyura amafaranga batanze ubundi ayo bayahande ninde ubashyiraho bari abayobozi b'umudugudu nyakubaho mugenzi ngo ubwize ukuri bashyirwa na perezida njyanama w'akagari none siwe uhagarariye akagari si ushinzwe kubeguza no kubashyiraho ingaruka ziri kutugeraho ni uko buriya ndi kubambuye n'ikibazo ngo abure uwo ndegera ngo abure uwo ndi ikibazo cyanjye dusaba ko abayobozi batukuriye bakure bayobora ngamwe mwazaza mukakoresha inama mu isangano bakatwereka abayobozi mwamuduhaye mukabashingira igiti ng'abayobozi naho bari gufata abayobozi niba bagufashe none uri umuyobozi niba sanga ndakindi ufite ndamafaranga ubahaye bakagukuraho bakagukorera politike zisanzwe bakagushyiraho ingenga z'ibitekerezo zutazi kandi uri umwana baguseye uri umwana sinzi impamvu ibyo bintu biraturangamiye cyane muri ubwo mudugudu w'isangano ingaruka zihari ni uko guhindura abayobozi buri kanya umuyobozi agiyeho abaturage baramwishimiye mu mwanya ayoboye icyumweru kimwe ukwezi kumwe ngo wa muyobozi avuyeho kandi umuyobozi tuba tukimukunze mbo hari igihe ashobora kuba abaho akoresha ukuri yakoresha ukuri ariko wa wundi wahabaga yakomerekanaga n'izindi nzego runaka ariko afite amafaranga akoresha cyangwa se yishyura abantu runaka ariko mu by'ukuri akenshi urebye wasanga ruswa rwose guhera ku nzego z'ibanze kuri wa mudugudu no kuri wa mutekano ntabwo wapfa upoza ikibazo utifite ngo aragira ikintu gikorwa wambaranye n'umuntu wangaha ndafite bitanu undi wayafite ibyange bidatarifizikwa wandi wayatanze we ibyo bikajya kumugaragara arakoze remingawo nziza mu yandi makuru twabateguriye reka twerekeze mu karere ka Karongi aho umugabo w'imyaka 47 y'amavuko uyu wari utuye mu murenge wa Mutuntu yaguye mu bitaro bya Kigali CHUK mu ijoro ryo kuri uyu wa mbere werurwe 2021 inyuma yo gushyamirana n'umuhungu we akamukomeretsa bikomeye ndetse umuhungu we nawe bamusanze yiyahuye nyuma yo gutoroka aho yararwariye banyakwigendera n'inzaramba Felicien w'imyaka 47 y'amavuko ndetse n'umuhungu we sindi kubwabo Thomas uyu w'imyaka 23 imirwano itoroshye yahuje uriya mugabo n'umuhungu babanaga mu rugo ku munsi wo kuwa gatanu tariki ya 26 Gashyantare 2021 iturutse ku businzi nk'uko amakuru abivuga amakuru avuga ko bari abantu barwanye bakoresha hagafuni nyuma yo gukomeretsanya bajyanwa ku kigo nderabuzima cya Musango mu murenge wa Rwankuba umugabo yararembye cyane bamujyana ku bitaro bya Kibuye naho se bamujyana i Kigali CHUK ari naho yaguye uyu muhungu yari ku kigo nderabuzima cya Musango nyuma yo kumva inkuru yuko se yapfuye yatorotse aho yararwariye ni nyuma y'iminota 40 gusa abahita bamusanga yiyahuye akoresheje umugozi aho ni mu kagari ka Rwariro mu murenge wa Gitesi Umunyamabanga Nshingwabikorwa w'umurenge wa Mutuntu witwa Rwande Kwesonga asaba abaturage kutihererana amakimbirane ngo ahubwo bakayageza ku masibo babarizwamo byakwanga bakabijyana mu buyobozi bwo hejuru kugira ngo bikemurwe naho Minisiteri y'Ubuzima mu gihugu cy'u Rwanda yatangaje ko ku cyumweru tariki ya 28 Gashyantare 2021 abantu banduye COVID-19 ari 60 bakaba barakuye mu bipimo bigera ku 4374 byafashwe mu masaha 24 ibi byatumye umubare bamaze kwandura icyorezo cya COVID-19 mu Rwanda ugera ku 18850 bakaba barakuye mu bipimo bigera kuri 1,941,41 bimaze gufatwa guhera muri werurwe umwaka w'2020 abakize masaha 24 yashize ni 6 ibi byatumye umubare bamaze gukira ugera ku 12,313 naho abakirwaye ni 2,276 barimo abarembye 8 nta muntu umwe wapfuye masaha 28 yashize ibi byatumye umubare wamaze guhitanwa na COVID-19 ukomeza kuba 261
naho abarwayi bashya bakuwe mu bice bitandukanye. Mu mujyi wa Kigali habonetse 18, Huye haboneka 14, Ruhango Rubavu hakurwa 5, Ruhango hakurwa abarwayi 5, Ngororero abarwayi 4, Nyamagabe 3. Ni mu gihe mu karere ka Muhanga, Nyanza na Kirehe buri karere habonetsemo abarwayi 2, naho Burera, Kamonyi, Nyamasheke, Gisagara ndetse na Nyaruguru buri hamwe hagenda haboneka umurwayi umwe umwe. Dukomeze twirinde COVID-19. Mubyeyi, nuramukugiza umugisha wo kubyara, uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze. Iturize maze uyihayire muri Turize Ubeho Shop. Niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, renjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze. Muri Turize Ubeho Shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buhisuka umwana wawe, dore ko zishobora kujyamo hafi litiro 3 z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya 2 mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira akangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Turashize papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ni haburamo ikirungo asante kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexo Therapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788049964. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Ikaze mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda, na makuru tugiye guhera mu gihugu cya Uganda. Robert Kyagulanyi huyuzwi nka Bobby Wine ukuriye ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi muri Uganda, ari mu bibazo kubera imodoka bivugwa ko ngo itamenwa n'amasasa afite, nk'uko bivugwa n'ikinyamakuru Daily Monitor. Ikigo gishinzwe imisoro muri Uganda ura kivuga ko amakuru yatanzwe kuri iriya modoka atariyo, ngo bityo yahawe agaciro ko hasi. Ibi byatumye icyo kigo gitumaho iyo modoka kugira ngo yongere ikorerwe igenzura. Robert Kyagulanyi huzwi nka Bobby Wine
bavuga ko nta bubasha icyo kigo gifite bwo kongera gusuzuma ikintu cyaciye mu bubiko bwacyo kigasuzumwa ngo gisoreshwe imisoro yacyo igatangwa nacyo kigahabwa uwasoze. Iyi modoka iheruka kwinjizwa mu gihugu ariko umwaka ushize yari ibaruye mu gihugu cya Kenya nyuma yinjizwa muri Uganda aho yaciye ku mupaka wa Busia. Mutumwa yatanze ku mbuga nkoranyambaga tariki ya 21 z'ukwezi kwa kabiri 2021 Bobby Wine yavuze ko iyo Toyota Land Cruiser y'umutamenwa we yihawe nk'impano n'inshuti ze zimushyigikiye zo muri Uganda ndetse no mu mahanga. Mu minsi ishize kandi Bobby Wine yaretse ikirego yari yaratanze mu rukiko iki cyo kuburana ku byavuye mu matora aho Perezida Yoweri Kaguta Museveni ari we wayatsinze kuri mande ya gatandatu. Naho ikigo gishinzwe protokoli muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyavuze ko cyatunguwe cyane n'inkuru y'urupfu rwa ambasaderi w'Ubutaliyani muri icyo gihugu Luca Atanasio ngo kuko hagace yiciwemo batari bamenyeshejwe ko ashobora kukagiriramo urugendo. Atanasio ndetse n'uwari umurinze bicanywe n'umunyekongo Mustafa Mirambo uyu wari ubatwaye mu modoka y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa PAM bakaba bariciwe mu muhanda wa Goma Rucuru mu gace kitwa Kanyamahoro hafi ya parike ya Virunga ni mu birometero 10 uvuye mu mujyi wa Goma. Radio Uragam FM yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibinyujije ku rubuga rwayo yatangaje ko umuyobozi w'ikigo gishinzwe protokole ya leta Banza Katumwe mu itangazo ikigo cyasohoye kwa 27 Gashyantare 2021 bavuze ko Atanasio ndetse n'itsinda ry'abantu batatu bari baticumbi ku kibuga cy'indege cya Njiri kuwa 15 ku kwezi kwa kabiri bari barimo ngo biteganyijwe ko bari kuhava berekeza mu duce twa Goma ndetse na Bukavu. Iryo tangazo ngo rigira riti bari kujya Goma na Bukavu kuva kuwa 19 kugeza kuwa 24 Gashyantare 2021 bagiye gusura Abataliyani batuye muri iyo mijyi ibiri. Iyo ministeri yakomeje isobanura ko urwo rugendo yari yaramenyeshejwe rwaje gusubikwa mbere y'uko itanga iryo cumbi ngo ku mugoroba wa tariki ya 15 Gashyantare uyu mwaka turimo. Umugore wa Atanasio Zakia Sediki we haherutse kuvuga ko Luka ngo yagambaniye we n'umuntu begereye ukanduzi neza uyu muryango wabo. Guverinoma y'Ubutaliyani yasabye umuryango w'abibumbye na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gukora iperereza ricukumbuye hakagaragazwe neza amakuru asobanuye iby'urupfu rwa Luka Atanasio ndetse nabo bari bari kumwe. Naho Donald Trump uyu wahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ijambo rye rya mbere imbere ya rubanda nyuma y'uko perezida Joe Biden agiye ku butegetsi yaneguye cyane uwamusimbuye ndetse akomoza no kwiyamamaza mu mwaka wa 2024. Ibi yabivugiye mu nama y'Abarepubulike yabereye i Florida ni ku munsi w'ejo ku cyumweru kuwa 28 Gashyantare 2021 aho byerekanye ko agifite ijambo rikomeye muri iri shyaka. Donald Trump yumvikanye hanegura cyane uwamusimbuye avuga ko politiki ya Amerika yavuye kuri Amerika ya mbere na mbere ngo maze ikaba ari Amerika bwa nyuma. Iri jambo yaritangaje nyuma y'uko hari hashize ibyumweru bike urubanza rwo kumukurikirana rumaze guhagarikwa. Abantu benshi bamuhaye amashyi y'urufaya n'akaruru k'ibyishimo ubwo yarageze kuri hoteli byabereyemo gusa benshi muri bo nadupfukamunwa abari bambaye. Uyu mugabo w'imyaka 74 yagize ati mpagaze imbere yanyu ngo mbabwire ko akazi twatangiranye mu myaka ine ishize katararangira. Ati turi hano uyu mugoroba ngo tuganire ejo hazaza, ejo h'ishyaka ryacu, ejo h'igihugu cyacu. Yahakanye kandi ibitekerezo bivuga ko azashinga irindi shyaka aho yabyise ko ari fake news. Atebya cyane yagize ati ntibyaba ari byiza tuvuze ngo reka dutangize ishyaka rishya maze tugabanye amajwi yacu maze ntituzatsinde. Ati dufite ishyaka ry'Abarepubulike rigiye kongera kwiyunga ndetse no gukomera kurusha ikindi gihe cyose cya mbere. Nubwo Donald Trump yatsinzwe mu kwezi kwa 11 akananengwa cyane mu kwezi kwa mbere kubera gushyigikira abigaragambya, Donald Trump kuri ubu haracyakunzwe cyane mu bamutoye.
Trump aracyabujijwe gukoresha imbuga nkoranyambaga zirimo Facebook na Twitter kubera uko yitwaye mu myigaragambyo ku ngoro y'inteko ishinga amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amakuru twabateguriye mu nyemere tuyakomereze ku mibare yamaze kwandura icyorezo cya COVID-19 abo kimaze guhitana ndetse n'abamaze gukira. Ubwo twinjiraga mu makuru havugwa hanze y'u Rwanda miliyoni 114 ibihumbi 735 ndetse n'abantu 424 abo bose bari bamaze kwandura COVID-19 muri bo miliyoni 2 ibihumbi 544 n'abantu 226 abo bose COVID-19 yarabahitanye nabo miliyoni 90 ibihumbi 291 n'abantu 446 abo bose bakize COVID-19. Kuri ubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika yo bari ku mwanya wa mbere mu kugira abarwayi benshi barenga miliyoni 29 n'igihugu cy'Ubuhinde nicyo gikurikiraho. Ingamba rero zirakomeje mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 y'abaturarwanda, abatuye muri Afurika no ku isi muri rusange. Turasabwa gukomeza kwitwararika dushyira mu bikorwa ingamba zashyizweho, cyane cyane dukaraba intoki n'amazi meza n'isabune, twambara agapfukamunwa, tugapfuka n'amazuru, ikindi tugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntabarinje wandura cyangwa nkanduza abandi COVID-19. Aha ni naho dusorije amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Jeff Niyonzima uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbibutse ko indi gahunda y'amakuru ari ku isaha ya 12 z'umugoroba ndetse ku isaha ya 3 hari amakuru ku buryo burambuye ntimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola. Reka nkomeze kubifuriza ukwezi gushya guhire kwa werurwe 2021.